Ku bakobwa mutarashaka ndetse n'abamama mwamaze gushaka, tega amatwi wumve aka kantu. Ubundi iyo umugabo afashe umwanzuro wo kujya kurongora, ntabwo aba yatekereje gushaka undi mugabo mu ishusho y'umugore, uwo bazahangana, uwo baza, oya. Ubundi umugabo ikintu gituma afata umwanzuro wo kurongora ni uko hari ikintu aba ari gushaka azi ko atifitemo, ikintu we adafite nicyo aba ashaka kuri uriya mugore. Burya abagabo, urugero, ntabwo ashaka kuzamuga umuntu uteye nk'umugabo wo bari buhangane, wo bari busubizanye, wo bari buhane, oya. Ashaka wa muntu ufite icyo adafite, gucisha bugufi, umworohera, umushyigikira aho akeneye imbaraga. I mean, nimba wemeye kurongorwa n'umugabo, jyayo uzi kuri tayari kumubera umugore, apana kumubera ubundi bwoko bw'umugabo mu ishusho y'umugore. Abasore benshi bakunda abakobwa biha agaciro kurusha ubwiza bwonyine. Hari igihe abantu bibwira ko ubwiza bw'umuntu ari bwo bumuhesha urukundo. Nyamara uko imyaka ishira, benshi mu basore bifuza kubaka urugo bavuga ko ikibakurura cyane atari isura gusa, ahubwo ari umukobwa ufite indangagaciro nziza. Umukobwa wiyubaha, uvuga neza, wubaha abandi, ufite umutima mwiza kandi uzi gufata ibyemezo byiza, ukurura icyizere. Bene uwo ni we musore ashobora kubona nk'umuntu ukomezanya urugendo rwe rw'ubuzima. Ubwiza bw'inyuma bushobora gukurura amaso, ariko imyitwarire myiza niyo ikomeza urukundo. Umukobwa wambara neza kandi ukagira ikinyabupfura, akita ku bandi kandi akubaha, aba afite amahirwe yo kubaka umubano urambye. Ibi ntibisobanuye ko abakobwa bose bagomba gusa cyangwa ko ubwiza nta gaciro bufite. Ahubwo bitwibutsa ko indangagaciro, umutima mwiza, kubahana no kwiyubaha ari byo bituma urukundo rukomera. Isomo rikuru: ntukihatire gushimisha abantu ukoresheje isura gusa. Iyubake mu mico myiza, wubahe agaciro kawe kandi ube umuntu w'inyangamugayo. Ubwiza burashimisha, ariko imyitwarire myiza niyo ituma umuntu yifuzwa nk'umufatanyabuzima. Abasore benshi bashobora kubona umukobwa bakumva amugiriye irari, bakaba basambana, ariko muri we ntamubone nk'umuntu bazakomezanya urugendo rw'ubuzima. Ntabwo ari we aba ategerejeho kuzamugira umugore, ahubwo uwo amufata nk'igikoresho cye, kuko aba yifitiye undi umwubaha kandi yubaha, wiha indangagaciro, umwe witonze, azirikana kandi ashyira ku mutima we. Abakobwa benshi bagira irari ku basore bakunda, ariko abasore siko biba bimeze. Bagira irari ku bakobwa bose, ariko abakobwa, umusore mwagiriye irari si ngombwa ko utekereza ko ari we muzabana gusa, kuko umutekereza afite abandi atekereza. Mwakoze kudukurikira, mukomeze mubane natwe ku rubuga rwacu rwa Inzozi n'Ukuri TV. Turabasaba gukora subscribe, share ndetse na comment, musharinge ibiganiro byacu kugira ngo bijye bijyana no ku bandi. Dufite ibiganiro byinshi byiza byubaka sosiyete nyarwanda.